turakwitabye karamenya gasani kuko uduhamagaye ngaha kuri buri munsi kubera impuhwe zawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, ni muhumure, turi kumwe na Yezu umushumba mwiza kuri uwa kane w'icyumweru cya 17 mu byumweru bisanzwe, tariki 7 Nyakanga 2022, aho tujya gusomerwa ibaruwa y'ubuntu n'impuhwe Imana yatwandikiye. Isomo rya mbere ni mu gitabo cy'umuhanuzi Hozeya, umutwe wa 11 umurongo wa mbere ndetse no gatatu kugeza kwa 4, uwa 8 kugeza kwa 9. Uhoraho aravuze ati: igihe Isiraheli yari akiri muto naramukunze, kandi nahamagaye umwana wanjye ngo ave mu Misiri. Nyamara Efurayimu ninjye wamufataga akaboko nkamwigisha gutambuka, ariko ntibigeze bamenya ko ari njye wabitagaho. Narabiyegerezaga mbigiranye urukundo, nkabizirikanaho nk'uko abantu babigenza. Mbiyegamiza ku musaya nk'umubyeyi uteruye umwana we, nca bugufi ndabagaburira. Ariko banze kungarukira, nabasha nte kubatererana? Umutima wanjye nisubiyeho, impuhwe zanjye zirangurumanamo. Sinzakurikiza ubukana bw'uburakari bwanjye, kandi sinzarimbura ukundi Efurayimu. Kuko ndi Imana simba umuntu, nkaba nyir'ubutagatifu rwagati muri mwe, sinzongera kugusanga mfite uburakari. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 80. Ubengeranisha uruhanga rwawe maze udukize. Mushumba wa Isiraheli, tega amatwi, wowe wicaye hejuru y'abakerubimu, garagaza ububasha bwawe maze udutabare. Urebere mu ijuru witegereze, maze utabare uwo muzabibu. Urengere igishyitsi witereye, n'umucwira ugukesha imbaraga. Bityo ntizongera kuguhungaho, uzatubesheho, twiyambaze izina ryawe. Uhoraho umugaba w'ingabo tuzahure, ubengeranisha uruhanga rwawe maze dukire. Ubengeranisha uruhanga rwawe maze dukire. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 10 umurongo wa 7 kugeza kwa 15. Muri icyo gihe Yezu yabwiye intumwa ze 12 ati: aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje. Mukize abarwayi, muzura abapfuye, ababembe mubakize, mwirukane roho mbi. Mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Ntimwitwaze zahabu, feza cyangwa ibiceri mu mikandara yanyu. Ntimujyane kandi uruhago rw'urugendo, amakanzu 2 cyangwa inkweto, habe n'inkoni, kuko umukozi akwiye ifunguro. Aho mugeze mu mujyi cyangwa mu rusisiro, mujye mubaririza umuntu ukwiriye kubakira, maze mugumiwe kugeza igihe muzagendera. Nimugerewe mumwifuriza amahoro. Niba urwo rugo ruyakwiye, amahoro yanyu azarutahemo. Niba rutayakwiye, amahoro yanyu azabagarukira. Nibanga kubakira no kumva amagambo yanyu, muve muri urwo rugo cyangwa muri uwo mujyi, mukunguta umukungu wo ku birenge byanyu. Ndababwira ukuri, ku munsi w'urubanza Sodoma na Gomora bizadohorerwa kurusha uwo mujyi. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Cyo nimugende mwigishe intumwa zanjye, cyo nimugende mukwize inkuru nziza, aho mugera muzababatize. Nanjye iminsi yose turi kumwe, ntimugire ubwoba. Mwahawe ku buntu, namwe mutange ku buntu. Bavandimwe muri Kristo, nimukomere kuri Kristo, niho hakomeye koko. Amasomo mu byacu yaduteguriye araryoshye cyane, aho tujya kwibana ku mugenzo wa gipfura witwa ubuntu, mu ngingo igira iti: mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Uwo ni Yezu bidusaba. Akamvugo y'abapagani ngo ahari abantu ngo hanuka uruntu, ngo kandi ngo abapagani mwumve ngo abasangiye ubusa ngo bitana ibisambo. Ariko ababyeyi abakristo bakagira bati: ahari ubumuntu hahumura ubuntu, ubuntu bw'Imana. Akandi k'abakristo nako ngo abakristo basangiye Yezu barasabana, bagahazwa ubuntu bwa Yezu. Yezu nyir'ubuntu, Yezu nyir'impuhwe. Ngibyo ibisambo ngaba abakristo. Ese umuvandimwe tugiye kubana ahangaha kuri buri munsi muri iki cyumba cy'ubuntu cya buri munsi, urifuza kuza gusohokamo uri uwuhe muri abo bantu babiri tuvuze haruguru? Umukristo cyangwa igisambo? Gusangira ubusa koko?
kandi Yesu adahama gutugabira buri munsi. Aha, niba ushaka gusohoka usahuye, nirinze kuvuga uri igisambo, umenye ko nyine uraza gusohokana ubusa. Ariko ntibize kuba, kuko Yesu nyine araduhamagara ati twahawe ku buntu, ngaho natwe dutange ku buntu. Umuntu umwe ngo yigeze atanga umwitozo ati reba mu bintu byose waba ufite, nusanga hari ibyo ufite utahawe, umenye ko uri igisambo. Aha, nyagasani ninde warokoka bibaye gutya? Usibye ko abantu hari ubwo twigiza nkana, tukirengagiza, tukigira nyoni nyinshi, tukaba twagira ibintu byinshi ubukungu. Nta kintu umuntu atunze atahawe ku buntu, atahawe na nyir'ijuru, uhereye ku buzima bwawe, Imana ikomeye y'Imana. Mu isomo rya mbere umuhanuzi Hozeya araregereranya uwo muryango wa Isiraheli nk'umwana muto, Imana igakomeza imwitaho, imwonsa, imugirira neza ngo imucutse. Imana ni umupedagoge mwiza, la pedagogie. Ijambo pedagogie riva ku ijambo ry'ikigereki paid agogos, c'est conduire l'enfant, gutwara umwana, kuyobora umwana, ukamurera, ukamwitaho, ukamufata akaboko, yewe mpaka umutwaye neza. Aha, na niyo mpamvu twebwe abana akenshi bigoranye kumenya neza y'umubyeyi imvune ye. Ni nabyo Imana yivugiye muri iri somo rya mbere iti Efurayimu ni njye wamufataga akaboko nkamuyigisha gutambuka, ariko ntibigeze bamenya ko ari njye wabitagaho. Narabiyegerezaga mbigiranye urukundo, mbiyegamiza ku musa nk'umubyeyi uteruye umwana, nca bugufi ndabagaburira, nabasha nte kubatererana, impuhwe zanjye zirangurumanamo. Amen. Aha, ni nk'aho umubyeyi ugurira umwana indazi, nuko akongera kumusaba ngo mpereza, wa mwana akamukwepa, wa mwana akamwima. Bana biragoye kubona inyishu tw'ababyeyi bacu burya. Uko uwo mubyeyi wo kuri iyi si yita ku mwana kubera izo mpuhwe nyine za kibyeyi, wenda aka kantu ugiye kuvuga nanone yiteze ko uwo mwana nakura ejo azamugoboka mu zabukuru, muri zasaza neza, akaba yakongera kumugarura turiya. Mubyeyi, akarusho ku Mana yacu yo ibyiduha, igidukorera, nta nyishyu, nta nyungu zindi Imana ibidutegerejeho, ahubwo ni ukugira ngo twebwe duhirwe, tumererwe neza. Nanone kandi no kugira ngo ukwibe yatugiriye neza, natwe tujye tugendereza abandi bagenzi bacu, tubigirira abandi ku buntu, gratuitement sans rien payer. Mwahawe ku buntu, mutange ku buntu. Amagambo meza twazirikanye muri aya masomo harimo urukundo, impuhwe, imbabazi, ubuntu. Mwari muzi ko amagambo atava mu kanwa k'Imana? Ngiyo ni intero muri ibyo wa Zaburi uyu munsi, utegeye amaboko uhoraho ati Mana ubengeranisha uruhanga rwawe maze udukize. Amen, amen. Nguko kuragamira impuhwe z'Imana, imbabazi z'Imana, ubuntu bw'Imana, nta kindi ni ukudukiza no kutugira neza, natwe ariko tukibuka kugira neza abandi bagenzi bacu. Ni nabyo Yesu yibukije intumwa ze muri iyi vanjiri ubwo azohereje mu butumwa dans l'apostolat ati mwahawe ku buntu, namwe mutange ku buntu. Amen. Attention, ese Yesu yabashatse kuvuga ko ibyo dufite byose, ibyo dutunze, wajya ugenda ukajya mu nzira byose ukabifashisha abahisi n'abagenzi, yewe n'isazi itambutse ntuyime? Akamusore umutekamutwe witwaje uyu murongo wa Bibiliya ngo mwahawe ku buntu, nuko ngo ajya gusura umukobwa wo muri Ejiyo, atangira kumusomera umurongo wa Bibiliya, arangije ngo aramubwira ati umva rero wa mukobwa we, ubu ngubu kundeba uku nguku ndi imfubyi ku babyeyi bombi, kandi Imana yagushyizemo umutima w'impuhwe ndabizi zo gutabara imfubyi. Ngaho nawe nk'umuntu w'Imana wangiriye impuhwe ko ndi imfubyi, ubundi tukaryamana. Ko bavuze ngo mutange ku buntu. Aha, ndi imfubyi, ngirira impuhwe turyamane. Babyeyi, mbega ibibazo biri aha. Kurura iyi foto y'imfubyi iri kurira, iri kuboroga imbere y'uyu mukobwa, ngo ngirira impuhwe ndi imfubyi turyamane. Ese mukobwa kugira impuhwe kandi kuri umurejiyo, iyi mfubyi urayifashisha iki? Babyeyi, abantu bitwaza imirongo ya Bibiliya, bakitwaza amaco y'inda no gushaka gushyigikira irari ry'ibintu, irari ry'abantu, irari ry'imibiri yacu, nuko bakirengagiza cyangwa bakibagiza ubuntu bw'Imana, ko Imana iri kudusaba serivisi. Ni serivisi Imana iri kudusaba, serivisi yo kwitanga ku mugaragu, atari gushaka kwitabwaho nk'iriya mfubyi
nguko kwabara mu kigo cy'abandi, être service des autres, kuruhira inkuru nziza, kuruhira abandi, ugafasha abandi, atari ukwerurutsa gusa cyangwa kuryarya cyangwa kwiyerekana, ahubwo ukagendera ku murongo w'Imana ugambiriye icyiza, guha mugenzi wawe icyamugirira akamaro. Ni nk'umubyeyi burya uramusaye umwana ibyo yifuza byose, ndakubwiza ukuri waba uri kumuroga. Iri fo gushungura, gutoranya. Umubyeyi numenya gutoranyiriza umwana ikimukwiye, uzambonyiriza umubyeyi akamuha icyiza, akamuha nyine ubuntu, ntamuhe ubusa, ntamupfunyikira amazi. Aha nguko gushishoza, ukamenya gutanga icyiza, nkuko Yesu yabyibukije intumwa ze ati, aho mugeze mu mujyi cyangwa mu rusisiro, mujye mubariza umuntu ukwiriye kubakira, maze mugumiwe kugeza igihe muzagenderera. Amen. Gushishoza mu byo dukora, aho tugiye, abadusabye na serivisi yewe. Rero nta kugenda twasamye cyangwa twitwaje ngo turi imfubyi ngo batugirire impuhwe, kugeza nubwo turenga tukirengagiza tukarenga inzira, bwa burenganzira kurenga inzira. Attention, intumwa ya Yezu ntabwo igomba nyine kurenga inzira, ntigomba gutana no gutandukira, ahubwo ni ugutanga amahoro y'ibyiza. Muri filozofiya nakunze cyane akayungirizo k'umuhanga Sokrate kadufasha natwe abakristo mu gushungura igihe tugeze nko ku nzira, haruje ariko dusaba serivisi runaka cyangwa natwe tugiye nko gusabiriza. Ni ngombwa gushyira mu bwenge za mpuhwe dushobora kugirira abandi. Impuhwe accompagnée par l'intelligence, impuhwe atari ubutekamutwe ahubwo kwitanga, ntabwo ari no kwitwaza ubupfubyi, ahubwo ubuntu bwa Yezu. Ako kayungirizo rero kagizwe n'ibintu bitatu: 3 tamis de Socrate, bon, utile et vrai. Tumenye no guha bagenzi bacu ibintu byiza bifite akamaro, utile, kandi binyuze mu kuri, la vérité. Ubwo Socrate yakundaga gukoresha aka kayungirizo kubazaga bamugana ati, uje kundeba? Yego. Ibyo umbwira se ni byiza? Yego. Jusque là ça va. Bifite akamaro se? Yego rwose. Ese bifite ukuri? Ni ukuri koko? Yego rwose. Nuko Socrate ngo akamubwira ati, ngaho injira tuganire. Nabwo byaba bituje ubuziranenge muri twa tunguruzo nyine dutatu. Ubwo Socrate akaba yamubwira ati, vuga uvuye aha ngaha. Ese njyewe umukristo ibikorwa byanjye by'impuhwe ni byiza? Bifitiye abana akamaro, kiliziya n'isi yose kwanza? Ese nta butekamutwe bwaba burimo? Kubeshya, ibinyoma, ku buryo yazambonye ko yabona ko ari ivanjiri ndi kubahiriza, ari gukurikiza, ku buryo nanjye yambwira ati, mwahawe ku buntu nimutange ku buntu. Amen, amen. Umuhanga yigeze avuga ati, burya iyo usaba uri gusabira abandi, nta kimwaro n'isoni byakagombye kugutera. Umunsi umwe umugabo w'umukristo kandi umugira neza, wari ukize cyane, afite ibintu bya mirenge, ariko akaba yari afite umuco mwiza wo kugaburira abantu babashonji bazaga bamugana byibuze rimwe mu cyumweru. Abantu benshi bakaza bamugana kugira ngo abagaburire, abafungurire. Nuko ngo umunsi umwe ngo baje gufunguza iwe, ngo bagera nko mu 100 pe, ngo bari benshi. Maze arangije kubafungurira bose kubera umutima mwiza nyine yari afite, buri wese atwaye ubuho rw'ibiribwa iwe ahawe namugira neza nyine. Nuko ngo barataha baragenda iwabo. Ngo bamaze gutaha, ngo haza kuza undi nawe ngo wari wakererewe, ngo nuko abandi bahuye nawe ari mu nzira yakererewe batangira kumuca intege ngo niyigarukire, ngo gucya kerererwa, ngo yisubirireyo. Ariko umusaza arakomeza arahata mpaka ageze kwa mugira neza, koko asanga nta kintu mugira neza gifite, yaramiza nyine uwo mukene nk'uwo. Nuko mugira neza arabara cyane uburyo ibintu amaze kubitanga, ariko ngo nyine we akaba nta kintu abonye cyo kumuzimanira, kandi ari ugaragara ko ashonje kurenza abandi. Nuko mugira neza muri ako kanya afata uwo musaza w'umushonji amushyira mu modoka ye y'agatangaza, maze aramujyana. Ngo nuko ngo bageze ku muhanda, mugira neza ajya mu kazi, akazi tugiye kumva iyi serivisi. Nuko ngo yambara igikoti cy'abasabirizi, bishoboke ko cyari kimeze nabi. Nuko nyine bari ku muhanda, maze yicara nyine mu bitaka nk'umuntu ugiye gusabiriza. Imodoka yiparitse hirya kure, maze tega agafuka arasabiriza. Nuko agira Imana babandi bari bavuye iwe aribo nyine batonze umurongo bari gusubira mu rugo iwabo, bikoreye bya biryo yabahaye. Nuko mugira neza ngo arapfukama arasabiriza. Ngaho fora uburyo abagabo bamaze kugaburira, bagiye kongera nawe kumuremera, kugenda bamuha duke duke wenda kuri ibyo bari bafite.
byibuze ngo abone akaza guhereza wa musaza w'umushonji, wa musaza w'umutindi utigeze agira icyo aronka na kimwe. Nuko ko bagendaga batambuka buri wese yikoreye nanjye kuvuga umuba we w'ibiryo, bamwe bakamukubita intoki bati nta soni wa musaza we, uzi imvune twagize n'amajoro twaraye tugenda kugira ngo duhahe, wowe wigaramye ahangaha ku muhanda. Nuko ngo abandi bakamuciraho, abandi bagafata amabuye akaba ariyo baterera muri wa mufuka yari afite ari gusabirizamo, abandi bagakubita imicanga ku isahani ye ngo ntave mu muhanda babise bigendere, abareke bigendere. Nuko umujyaneza ngo amaze kuzura ivumbi bagiye bamutera, amaze kuba nk'akavuruvundi, nuko ngo agiye kubona abona ku murongo wa nyuma hari hasigaye umugore w'umupfakazi hirya kure, bigaragara ko ari wowe rero nahawe duke kuko ngo twari utwa nyuma. Maze mujyaneza ataga amaboko aramusaba, wa mupfakazi ahambura kagafuka yari afite, afata udushyimbo yari ahawe ngo atugaburamo kabiri, maze ngo abwira umusabirizi ati rwose urabona ko nta handi nguhishe, nawe twari utwo ujya guturarira urebe ko waramuka. Nuko mujyaneza afata ibyo ahawe abiha wa musaza yari ari gusabira. Aha ngaho uvuga ukuntu wa musaza byaje kugenda. Nuko wa musaza amaze guhabwa agenda yishimye, nuko agenda yiruka kuri bagenzi be batwaye, dore ko nawe yari hafi aho ngaho abona uburyo bari gukubita Mugiraneza uri gusaba akamukubita ku ntoki kandi ari wari ubahaye batamumenye. Maze arababwira ati basha mwikozeho, murarikoze pe, muzi kuriya mwimye mukagenda mumukubita mumuciraho ari wo wabahaye, none mukamumwishyuye ibitutsi n'amacandwe. Ngaho fora uburyo abangaba bikoreye ibyo bamaze kuvana kwa Mugiraneza, uburyo bagiye kugira ubwoba n'ikimwano cy'imisaraba 20, ubwo bwose bagiye kugera ahangaha mu nzira nyine kuko bakoze ibara. Ese ye barasubirayo bongere bamuhe, noneho barasubirayo bamusaba imbabazi se basi ko noneho ngo bagiye kumufungurira? Ibaze nanjye nibaze. Nuko Mugiraneza muri ako kanya yambura cya gikote cyo gusabiriza, maze asubira ku modoka ye nk'umusirimu wese nyine wiyubashye, maze abwira umupfakazi wari umuhaye akemera akagaburamo ihaho rye ngo ahe nyine uwo mushoji wari uri ku nzira uri gusabiriza. Nk'uko nawe nyine avuye gusabiriza, Mugiraneza aramubwira ati urakoze kumfungurira, ndakubwiza ukuri mu bantu bose batambutse ahangaha barenga 100 nafunguriye njye ubwanjye, ni wowe gusa utinyutse kumpa kandi utarunanzi, wemeye gutura ngo tugabure, nanjye rero ntacyo nzakwima. Nuko guhera ubwo Mugiraneza atwara umupfakazi aramwubakira, aramugorora bikomeye, akomeza kumugira neza. Ngiyi inzira y'ubuntu babyeyi bakristo bagenzi, akayamvugo ngo nta mugenzi usiga undi. Niba namwe mwarabibonye babyeyi aka kantu ugiye kuvuga, muzi ko muri rusange abagabo tudatanga, tugundira, tugira ubugugu, kandi ariko tuba dufite ibintu byinshi kurusha yewe n'abagore. Nuko wajya kubona ukabona umugabo utunze ibya mirenge ari umunyabugugu mubisi, ariko yanajya gutangatanga ari kwiciragura kunda. Naho noneho bitangaje wajya kubona ukabona umupfakazi nanjye kuvuga udafite munsi y'urugo cyangwa epfo na ruguru, ariko kweno twarafite akemera gutugaburamo kabiri kuko nyine hari igikenewe. Nuko agafungurira undi mushonje asanze ku nzira, mugenzi we nyine nawe uri gufunguza nkuko navuye gufunguza. Nuko agasangira na Yesu gutyo. Gusangira na Yesu babyeyi akaneza aragakunda. Biragoye kubona umugabo utera enkudeye akabamenya igikenewe uvana bwangu, ikibura mu rugo rw'umuturanyi, ikibura kwa mugenzi we, ikibura ku nshuti. Ariko ndakubwiza ukuri umugore amplisi w'umupfakazi noneho akamenya igikenewe nyine, kuko nyine yarababaye yarashavuye. Uwababaye ni umenya nyine ababaye nyine, ngo ryaje ribaro wariraye nyine. Nuko umupfakazi akibwiriza akamenya ubabaye, akamenya yatabara, Yesu akamukoresha. Abagore nibubahwe. Uyu Mugiraneza twamugenya na Yesu w'umukire, umukungu nyakuri, ugabira bose, ntacyo Yesu abuze, nta kibuze kwa Yesu. Ariko ababyeyi aho Yesu abikura ni ku musaraba, ni mu mvune, ni mu gahinda, ni mu gutotezwa, ni mu bukene, ni ukwirya kimara. Yesu yemera kwambara nk'igikoti gisuzuguritse, akarindimura agaciro cye, akarindimura icyubahiro cye. Nuko agatega amaboko, nuko akemera guseba, akarambura amaboko ye, twebwe icyacu tukamuciraho, tukamuvundereza amacandwe, tukamutera ivumbi ku nzira, tukamutuka, tukamutoteza, tukaba twamera nka yambwa yima uwayihaye.
ariko ndakubwiza ukuri Yezu kuba twamwima, kuba twamucira, twamugira nabi, ntibimubuza kongera kuduha serivisi kandi nziza, gukomeza tugira neza, gukomeza tugokera asabiriza ngo adufungurire. Nibwo azagera gutya agatombora nk'umupfakazi wundi w'umukene, unavugaga w'umutima mwiza, umutima witanga, nuko nawe akamufungurira. Yezu nawe akabona gufungurira wa wundi, nguko kwa kundi kuzirikana neza wagiriye, nguko kwa kundi kuzirikana neza wagiriwe na mugira neza Yezu. Nuko nawe amara gufungura ku buntu no gufungura ku buntu gratuitement sans rien payer vraiment, nawe ugafungurira abandi ku buntu babyeyi, nk'uko Yezu agize ati mwahawe ku buntu nimutange ku buntu. Amen amen. Mwese Imana ibaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu. Mwahawe ku buntu namwe mutange ku buntu.